nago namenya ngo bari bubyakire gute ariko ndi umuntu w'umugabo mukuru ubasha kwifatira icyemezo cyanjye nta muntu ufatira icyemezo uri bubyishimire ni sa utabyishimira ubwo no kwihangana umugore wawe yabizi yuko ufite icyemezo kuko ubaye perezida yaba first lady yarambwiye ati ngo ubwo bizagenda neza cyangwa baza nuko yifitiye muzo mpungenge ko hari igihe bitaba byiza ukavuga ati wenda bagufunze bayo nk'ibyo wenda nanjye ashaka kunda akavuga ati birakurangiranye ko politiki nta bayize banishu nabo bayizera abayumva bishana isaha bitakubera byiza ariko nge numva nifitiye icyizere byuko arambaho ntago nkubutse nge mu mugambi wanjye kwiyamamaza fite ibyo mparanira urumva ndaharanira ko ibyo ko bikorwa ko bigerwaho ko nabigeza ku banyarwanda Ibihe byiza kuri ukurikiye ukwezi TV uri mu Rwanda hirya no hino cyangwa se uri no mu mahanga ukunda ibiganiro bitandukanye tukugezaho. Uyu munsi turi kumwe n'umugabo yitwa Muhire James atuye mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Twagiranye ikiganiro mbere yuko tuza kuri kamera. Avuga ati njyewe mu matora ya Perezida wa Repubulika azaba muri 2024 yende umwe mu bantu bumva yuko naziyamamaza. Turavuga tuti ni byiza ko niba ufite iryo shaka umuhati wo kuziyamamaza wabidusobanurira ariko ukabisobanura n'abanyarwanda ubundi mbere na mbere yuko tuza kugera ku ntumbero yo kwiyamamaza nk'umukuru w'igihugu Muhire James ni muntu ki murakoze kuma uyu mwanya Muhire James ni Muhire James ukomoka mu karere ka Burera kera mbere ya 59 nibwo avutse ni haba oya ni haba byeyi wanje bakomotse baturutse bajya mu Buganda guhunga mu karere ka Burera namba 159 ibaye muzehe wanje ahungira mu Buganda mu gace kitwa Gahungi ni nabo navukiye Rwengoro muri Rwengoro ubu muri make nyuma nyuma ya 94 nk'uko n'abandi bose bahungutse nanjye narahungutse ndi mu Rwanda ndatuye mu karere ka Gasabo hari wakoze bene ngo uri umugabo wubatse ufite abana ndubatse mfite umugore n'abana babiri nkaba ndi umuhanzi umuririmbyi indirimbo za gospel aba n'umwanditsi hari igitabo nanditse kiyobokamana kivuga ku mibanire y'abantu n'Imana ko abantu babana n'Imana neza indi mirimo nakoze ni kubatiza abakristo cyangwa se abantu so uri umupasiteri birumvikana ntabwo wabatiza utari kuri iyo level uri umupasiteri muri iyo torero ubu ngubu ndi mu karuhuko abaye iby'amadini bishyize ku ruhande oya ntabwo ari ku ruhande ubwo iyo nkubwiye ngo ni mu karuhuko ubwo ni uko ugura ubyumva nawe hanyuma reka twe kubitinda kuri ibyo ariko nkurikije ibyo umbwiye bihabanye n'imirimo ya politiki icyemezo cyangwa se igitekerezo cyo kwiyamamaza mu matora ya perezida muri 2024 cyakujemo gute ubundi byatangiye mu 2000 mu 2000 nibwo natekereje wari ufite imyaka ingahe icyo gihe na 18 nibwo natekereje kuzakora ikintu kidasanzwe mu isi cyangwa se ibikorwa bidasanzwe mu isi nshingiye kwizera Imana umuntu wiyoboka Imana ye ndebereye kuri Abrahamu uburyo yizeye Imana akagira ibikorwa akora bidasanzwe mu isi nanjye nagize icyo gitekerezo cyo kumva ko hari ibikorwa runaka nakora mu isi nshingiye ku kwizera Imana bidasanzwe mu 2000 nabitekereje ariko ndushaho kongera kubyumva neza 2014 nibwo igitekerezo cyo kwiziyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu nibwo nacyumvishije icyo gihe nabitekereje ariko birekera aho ngaho sinamenya ngo ni ibiki numva ni ibintu nzakora ariko ntazi ibyo ari byo
ariko 2014 nibwo namenye neza ngo nzakora igikorwa cyo kwiyamamaza. 2014 ko inyuma yaho hari manda ya Perezida yabayemo 2017 muri amatora kutigeza kwiyamamaza ukaba uhisemo kwiyamamaza. Nari nyine mutumva imyaka itaragera. Mu myaka bahera kuri 20 kuri 35 nako. Icyo gihe 35 yari itaragera. Hanyuma kubitekereza nibishingiye kuyobokamana gusa kuko umuntu ahita yibaza ngo ese ibyaye niyobokamana bihura gute n'ibya politike kabenshi ahubwo bafite imyemerere ya gikristo baba bavuga ko n'imirimo ya politike rwose ngo idahura n'imyemerere ya gikristo kuri benshi ndabizi ko ibyo ibitekerezo bihari iyo deba irahari ariko njyewe kinumva kuri njye nta kibazo kuri njye numva nta kibazo kuba nakora umurimo wa politiki kandi n'umuntu wemera Imana uyoboka Imana ndi kubwanjye numva nta kibazo keretse ndamutse nkoze ibibi wenda ariko ibyo ntago nabitegura mu mutwe wanjye mu migambi yanjye ntago nabyifuza hano rero mu bitekereza benshi bashobora kwitabibaza bakavuga ati Muhire James ntigeze atubwira ko yayoboye na mudugudu ntiyatubwiye ko yayoboye n'akagari nta murenge ni gute yakumva ko yahera mu kuyobora igihugu kuyobora igihugu nibyo nakubwiye kwa kwizera Imana kwizera umwami Yesu Kristo ko byose bishoboka igihugu nakibura mu gihe ndi kumwe na Yesu mu gihe Imana ishoboye kuko nukiyoboye umukuru wacu w'igihugu nawe nago aba ngo ni imbaraga ze buriya nawe Imana niyo yamufashije nago nta kintu Yesu yaravuze ngo ntawakwiyunguraho umukono umwe nta kintu na kimwe ushobora kwiyunguraho igihe Imana ibashije kugutererana Imana yemeye kubana nawe burya byose birashoboka ni ukuvuga ngo rero nagize icyo ko kwizera numva ko bishoboka igihe abanyarwanda bamutse bangira amahirwe numva byashoboka mu gihe naba nizeye Imana kandi hamwe no gufatanya n'abandi ntabwo n'umuntu mukuru w'igihugu akora wenyine abafite ibitekerezo by'abandi afite abandi bakorana muri guverinoma abanyarwanda bose baba bafatanyije hamwe n'abantu hamwe n'Imana byose birashoboka. Muhire James ni umuntu ushaka kugerageza amahirwe cyangwa afite n'icyizere cy'uko ashobora gutsinda amatora. Afite n'icyizere. Icyizere gikomora he? Gikomora kuri kwizera Imana ngo gikomora ku migabo n'imigambi yanjye ndayikubwira mu kanya nizeye yuko abanyarwanda bazayikunda. Reka twe no gutinda tuba ariyo tuhita tujyaho. Muhire James abaye Perezida wa Repubulika ni iki yageza ku Banyarwanda yumva ari iki yabwira abanyarwanda ati njyewe icyo mbazaniye gituma kumva kumfata nk'umuntu ushaka kubayobora ni iki n'iki icyo icya mbere numva ndamutse ngize amahirwe yo gutorerwa umwanya w'umukuru w'igihugu numva nafasha cyangwa se naha ababyeyi batishoboye babakene igikoma cy'abana ibyo se ntibisanzwe bihari kuko bikorwa n'abayobozi bari ku rwego rwo hasi kuki umva byagombera ko bikozakorwa na Perezida kuko Perezida kenshi usanga imigabo n'imigambi ari ibintu bigari binini cyane kurenza barabikora ariko nanjye nongeyeho numva nta kibazo bitwaye niba babikora ntabwo ariko abantu bose babye amahirwe yabagezeho hari abatagezeho nanjye nabasha kugira gute kongeraho mwangira ikintu bafasha ntacyo rero dukomereza n'imigabo n'imigambi yawe ibyo wumva wageza ku Banyarwanda ariko cyane cyane wahera ku byo badafite kuko ntekereza ko ibyo Abanyarwanda bafite uyu munsi kuvuga ko uzaza ubibazaniye bitaba ari imigabo n'imigambi ya kumvisha Abanyarwanda yuko uri umuntu wabayobora nabyo birashoboka ariko nubwo waba bifite ariko iyo wongeyeho ntabwo ari bibi ikindi numva ni icumbi ry'umuturage icumbi ry'umuturage kubakira umuturage w'umukene icumbi mu mudugudu icumbi ubwo nuvuga ko ari inzu yo guturamo cyangwa ni yo kubamo ntabwo ari yo guturamo ni ukuba wa muturage ukennye wo mudugudu adafite inzu abamo abasha kuba muri iyo nzu yakwimuka yajya no mu handi no mu wundi mudugudu ntakabasha kuba muri iyo nzu akakora udukorwa twe tworoheje gutyo ariko afite icumbi leta yagize gutera yubatse yemerewe kuba yabona tuvuge uvuye Musanze cyangwa se i Butare akaza i Kigali
yabonye nk'akaraka araye muri yanzu ya leta iri muri uwo mudugudu yagenewe icumbi rye ry'abaturage batishoboye ndumva ari inkunga yaba afite ahawe na leta imufasha kugira utuntu wakora tumufasha tumushyigikira mu bikorwa bye ataha muri yanzu yubatswe na leta ibitekerezo we nari indi migabane bigamaze kutubwira ariko yose wayitekereje ushingiye ku kibazo ubona bihari cyangwa ku byo usanzwe ushyira imbere ari umuntu ashingira kuvuga ati mbona hano hari icyuho mbona bikwiye kuko urabona ari abantu bakenye cyane usanga tujye yavuye wenda muri Gasaba agiye muri Kicukiro abo yabonye yakaraka iyo abonye yabonye nk'iraka cy'ibihumbi 50 ari bushake ubukode wenda bwa 20 ashake ayo kurya ashake yo guhereza abavandimwe cyangwa se umudamu we asize mu rugo n'iki ugasanga turashize nta kintu abonye ntekereza rero yuko leta iramutse ifite igicumbi cy'umuturage muri buri mudugudu hari abo baturage byafasha mu kubona ahantu acumbika twa dufaranga akorera dukeya yabonye tuturaka akabasha kugira utwaryaho n'utwo yohereza umuryango ntubona ko ibyo bintu biramutse bikozwe buri muntu wese yakumva agomba kwigaragaza nk'udafite icumbi kugira ngo abe aho hantu h'ubuntu ariko dufite ubuyobozi dufite inzego z'ibanze ziba ziza abaturage ntabwo umuntu yaza ngo ateke imitwango ngo ahabeshye abantu bamuzi indangamuntu yaba bayifite ahantu utuye ahantu wavukiye ahantu wabaye ntabwo byashoboka ko wabeshya leta ntibishoboka abenshi iyo bagiye mu mirimo ya politiki batekereza no gushinga amashyaka we ntabwo wigeze ubitekereza abumvishe kuko bakwiyamamaza nka muri James ku giti cyawe Nziyamamariza nk'umukandida wigenga ntabwo ntaby'amashyaka ntashyaka nta reka dufate akaruhuko gato dutumikire abadutumye turakomeza ikiganiro mu kanya gato of kids corner babyeyi mwamenye ko bitakira inzozi ko abana banyu bagenda mu ndege ubu Children's Arc Limited ku bufatanye na Rwanda ya twabateguriye urugendo shuri kuva ku kibuga mpuzamahanga cya Kanombe kwerekeza I Kamembe mu rwego rwo kumara abana amatsiko ndetse no kubungura ubumenyi uko ingendo z'indege zikorwa nyuma yo kuva Kamembe abana twese tuzerekeza inyamata kuri Summer Palace aho tuzidagadura mu mikino itandukanye harimo nko koga muri piscine gusangira tugakata keki maze tukarushaho kugira ubuzima bwiza mubyeyi kwandikisha umwana ni ukwishyura amafaranga 250,000 by'amafaranga y'u Rwanda gusa ku bana batazashobora kujya I Kamembe bazakora urugendo shuri ku kibuga mpuzamahanga cya Kanombe aho bazasura indege bagasobanurirwa uko ikora ndetse n'uko iteye nyuma y'uko aba bana basura indege bazerekeza kuri Summer Palace mu rwego rwo gusangira ndetse no kwidagadura kwandikisha umwana muri urugendo shuri ni ukwishyura amafaranga 35,000 by'amafaranga y'u Rwanda naho ku bana bifuza kuza kwidagadura na bagenzi babo kuri Summer Palace gusa bo bazishyura amafaranga 25,000 gusa uru rugendo shuri ruzakorwa mu byiciro bitandukanye ruzatangira tariki 3 z'ukwezi kwa 8 2022 kwandikisha umwana muri ibi byiciro byose ni ukwishyura kuri MomoPay 43,02,06 iki gikorwa cyateguwe na Children's Arc Limited giterwa inkunga na Rwanda ya Rwanda Airports Company ndetse na Summer Palace ku bindi bisobanuro mwabaza kuri 73,843,783 Children's Arc Limited Free Child Free Violence Wow wavuze ko ufite icyizere ariko se kiramutse kiraje amasinde ntibizagukundire byagenda bite ibyo ni ibisanzwe ntabwo ari njye wa mbere waba nsinzwe n'abandi bose baratsinda nta kintu byantwara njye kuri njye mbasha kwiyakira ibyiza mbasha no kwiyakira n'ibibi icyemezo nk'icyo hari igihe usanga umuntu agifata akavuga ngo ni ibintu natekerejeho ngisha inama wenda umuryango wanjye cyangwa inshuti zanjye hari inshuti zamuhereje muse zizi ko wafashe icyo cyemezo cyangwa ni ibintu wigumanye ukavuga uti bazatungurwa bumvise nafashe icyemezo ni ibyanjye nta muntu nta bantu ndabibwira cyane nta bantu ndabibwira nta muntu nigeze mbwira ngo ndashaka kuziyamamariza ni ibitekerezo byanjye n'imigambi yanjye mu bantu bakurikira ukwezi TV byanze bikunze harimo abo mwiganye harimo abo mwaturanye harimo abo musengana harimo abo muziranye mu buryo butandukanye witeze ko umuntu ukurikira ukwezi TV uza kubona yuko Muhire James ashaka kuba perezida aza kubyakira gute
ibyo byose birumvikana naga abantu bose bakwakira ibintu kimwe harusha kujyakira nawe akubwa ati simbyemeye cyangwa simbishaka cyangwa se sinabikwifuriza ibintu nk'ibyo hari nuwabyishimira nago namenya ngo bari bubyakire gute ariko ndu umuntu w'umugabo mukuru ubasha kwifatira icyemezo cyanjye nta muntu ufatira icyemezo uri bubyishimire ni sa utabyishimira ubwo no kwihangana watubwiye ko wigeze kubatiza wabaye n'umupasiteri ubwo wabaye umushumba uyobora intama ariko hari ahandi hantu mu nzego izo arizo zose waba warabayemo umuyobozi ni muri federasiyo y'abanditsi y'abanditsi federasiyo y'abanditsi nungirije chairman perezida w'abanditsi mu Rwanda wumva mu by'ukora byose kuko wambwiye ko uri umuhanzi urimo indirimbo za gospel wenda abatari basanzwe banazo indirimbo batanakuzi wumva ubonye umwanya wa politike ubaye perezida koko nk'uko bivuga wakomeza iyo kariyeri yawe waba kwandika ibitabo cyangwa se n'ibyo kuba waba umuhanzi wabikomeza cyane rwose ntabwo kuririmba n'ibyishimo kwandika ni ihishurirwa ni impano igitekerezo kikuzamo kandika ntabwo nabireka nakomeza gukora abakiri bato mu Rwanda ndetse no hirya no hino muri Afurika bivuga ko bagira indwara yitwa politikofobia cyangwa se gutinya politike wowe numvise waratangiye gutekereza ibyo kuba wakwiyamamariza umwanya wa perezida ukiri muto utaragira n'imyaka ibikwemerera oya naga iki gihe nabitekereza ubu perezida nabo yabitaranzamo ubu perezida nakubwiye ko byanjemo 2014 2014 ariko nibyo navuze iyo utaragira imyaka ibikwemerera nkuko wabitubwiye gutekereza gukora ibintu bidasanzwe no kubanga kuri njyewe wenda hari ubyumva kumva ni ibisanzwe kuri njyewe kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu ntabwo ari ibintu bisanzwe ni ibintu bidasanzwe wenda ku wundi watwumva wanjye akumva ari wenda kuri we ukurikije urwego ariho cyangwa se yari wenda yaranabikoze yakumva ari ibintu bihangaho ariko njye kuri njye ukurikije igisekuru cy'iwacu ni njye wa mbere ubashije gutekereza kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu kumva kuri njyewe ni ibintu bidasanzwe none nkibaza nti nari nkubajije ku kintu cyitwa politikofobia indwara cyangwa se ubwoba urubyiruko rugira ituma rugendera kuri bijyanye na politiki ubibona gute kuko bishobora no gusanga bavuga bati James ko tumuzi ko ari umuntu twatuza ari umupasiteri ibihe binatangiye kwijandikamo ni ibiki kubera ko ibintu bya politiki abantu benshi barabitinya cyane cyane abakiri bato ubona biterwa n'iki ko bitinya wenda nanjye ashobora kunda akavuga ati birakurangiranye ko politiki ntabayize benshi ntabwo bayizera abayumva bishana isaha bitakubera byiza ariko njye numva nifitiye icyizere by'uko ari amahoro ubundi biterwa n'imigabo n'imigambi yawe n'ibitekerezo byawe n'imigambi yawe niba wumva ugiye muri politiki ugiye kugira ukuntu uhangana cyangwa se urwana n'ibyo byose ahantu hose iyo urwanye iyo ubanye umurwanyi ntabwo bikugendekera neza haba no muri ayo madini no hehe hose ariko iyo uri umuntu ukishiye bugufi wubaha abantu bose wubahana n'abandi bose mubasha gushyira ibitekerezo mukaganira mukabasha kugira gute gukurana njye niko mbyumva hanyuma kuri Muhire James ntabwo watubwiye background yawe cyangwa se ibindi bintu wakoze mu bijyanye na politike ariko ababyibuze barigeze ubaho mu ishyaka rya politike runaka wenda niyo wari w'umunyamuryango bisanzwe kuki utigeze utekereza ko n'ibitekerezo byawe byo kwiyamamaza wabitangirira mu ishyaka umuntu akora ikintu akunda ntabwo ari ibintu byanjemo numva atari n'ibintu bizananzamo harabujya uba ubona batangira politiki agatangira wenda yigiye kumva ngo nyuma yashize ishyaka ariko njye ntabwo iyo migambi nyifite ntabwo upfa iki n'amashyaka se amashyaka ubona atwaye iki ibyo ni ibyo n'ibyanjye abanyamakuru mushaka ibintu byose babivuga hanyuma mu Rwanda hashize imyaka myinshi guhera mu mwaka wa 2003 Perezida Paul Kagame atorwa n'ubwiganze buri hejuru amajwi 99% ubona ari ibintu byakorera guhatana nayo mu gihe yakongera kwiyamamaza 2024 cyangwa byaba ari bimwe bavuga ngo ugiye nk'uri nk'umugaruza doneri wo kumuherekeza gusa ahubwo njye nibyo nifuza kuko ugiye uhatanye n'abantu bakomeye nawe ubukomeye
nje nibyo nshaka kugira ngo mpatane nawe ngize amahirwe mpatane nawe umuntu ukomeye duhatane tukubane kabisa ujye urota inzozi wa mutsinzi se mu matora nako ndazirota narose gusa njya kwiyamamaza gusa mwandi magambo kurota intsinzi ntabwo birakuba kuko ntekereza ko yamamaza se kiritsi yego niyo ndi kuvuga byo kwiyamamaza kuko ntekereza ko niba Perezida Paul Kagame utagiye ugira inzozi zo kuvuga ngo na twahatana nka mutsinda mu matora kandi akaba azongera kwiyamamaza nge niyo nicyo ntekereza kuko nubwo igihe cya kandi kitaragera ariko nta kisamuza kwiyamamaza cyane ko abanyarwanda benshi bakomeje kumusaba ko yakwiyamamaza kujya guhatana n'ikipe uzi neza ko utayitsinda bizakumarira iki none se urabona sinakubwiye ko 2014 nibwo nafashe icyemezo cyo kuziyamamaza umwanya mukuru w'igihugu nabikuye ku nzozi na rose mu rotaho ambwira ati icyo usaba cyose ndakiguha anyereka igihugu wabikubwiraga ninde Perezida none se utekereza ko n'undi yatsinda hanyuma akaguha akadongo yoya icyo gihe ntago nakwisondeka yiwe umukuru ntiyabimbwiye vizavi tureba n'amaso ku maso ariko yabimbwiye mu nzozi ni ukuvuga ngo ntabwo nakwisondeka ngo nkusabe akantu gaciriritse urumva ni ngomba guhatana apima amahirwe wenda bizacamo cyangwa se bitanacyo wagenda byacamo n'igihe mu kindi gihe runaka ntawamenya gusa njye numva ko yiba ndose gucya mbonye izo nzozi ngomba kugira icyizere kera twajyaga tubyita ngo ni ukwisheta ni ukwisheta muhire James watubwiye ko ufite umugore n'abana umuryango wawe wa hafi mbere nakubajije umuryango mugari inshuti nk'umugore wawe yababizi yuko ufite icyo cyemezo kuko ubaye perezida yaba first lady so yababizi avuga ngo umugabo wanjye yafashe icyemezo ashaka kwiyamamariza kuba perezida cyangwa nawe ntabwo nawe araza kubimenya aciye ari uko abonye ukwezi narayimubwiye yabyakiriye gute nta kibazo nino kubwira nawe ni nk'ibyo yarambwiye ati ubwo ngubwo bizagenda neza cyangwa baza ni uko wayifitiye muzo mpungenge ko hari igihe bitaba byiza ukavuga ati wenda bagufunze bayo nk'ibyo wowe nakugeze ubitekereza ate se uti wenda hazaba kuko hari ababivuga bati umuntu ushatse kwishora mw'ibyo bintu ashaka kwisanga muri gereza nawe ugeze ubitekereza se ubuzima bwose bujura bwakira biramutse bibaye nabyiye akira ubundi se aho bivuga bishingira ku ki kubera ko hari abiyamamaza benshi tuzi bagatsindwa ariko batafite icyo babaye aho bivuga bishingira ku ki ntabwo mbizi ntabwo mbizi icyo babishingiraho ubwo nanjye nzagira amahirwe mbe muri abo ngabo batagize icyo babaye nicyo cyizeye numva mfite ariko mu matora aheruka abantu barimo barafinda Sekikubo Fred bariyamamaje abantu bati kujya kwiyamamaza kwe nawe ntiyari we yari afite ikibazo cyo mu mutwe hageze hari utekereza yuko na Muhire James nawe yabitekereje atari tayari mu mutwe wamubwira ngo iki namubwira ko ayibeshye aribeshye ntabwo ntabwo ngenda itayari cyangwa se iyo ashaka imenyetso azasaba inzego zibishinzwe zinjyaneyo zijye gusuzumisha nizo mubwira ziti uriya muntu byarangiye ubwo azabyakire gutyo ariko njye numva nta kibazo bifite kuri njye ujya wibona kuko hari abo dufite mu Rwanda wiyamamarije kuba perezida wa mbere umwaka ushize Frank nako manda ishize Frank Habineza ubungubu ni umudepite mu Nteko Ishinga Amategeko undi yiyamamaje kuba perezida ni Philippe Mpayimana ubungubu akora muri bintu bumwe aravuga ati buriya Muhire James yarebye asanga inzira yatuma nawe abona umwanya utari kuba perezida ari uko yipasa muremure akiyamamaza kuba perezida hanyuma akazabona uko agera ku wundi mwanya ndi kubariza abanyarwanda batandukanye nkurikije ibyo nzi abantu bakunda kwibaza ku bijyanye n'abantu bagira ambisiyo politiki zo kwiyamamariza kuba perezida ntabwo ari ibyo ngibyo njyewe umugambi wanjye kwiyamamaza mfite ibyo mparanira urumva ndaharanira ko ibyo ko bikorwa ko bigerwaho ko nabigeza ku banyarwanda nicyo kinjyanye kwiyamamaza ndamutse nsinzwe nkabona n'uwo mwanya nabwo nakomeza nkabiharanira kugira ngo ibyo bikorwa numva ntekereza muri njye byagera ku banyarwanda bibashe kubageraho njye ku bwanjye numva nta kibazo kuri ntabwo ari icyo ngicyo mparanira kumva ko nta nubwo no kwipasa muremure ga
ubundi mwiyobokamana iyo wageze kuri uru rwego rwo kubasha kubatiza bwo kubasha kubatiza abantu babiri bangahe bakavamo abapasiteri kandi akajya bati uru rwego rukomeye ntago barugezeho gusa bira mipango ntago ari ibintu biraho ngaho biza gutyo ni icyizere Imana iba yarakugiriye nawe ubu ngubu witwa Yakobo umubatiza Yohana umubatiza cyane muze Yakobo umubatiza kubera ko niryo zina ryawe niryo zina ryawe Jacques mu Kinyarwanda ni Yakobo ubwo James Jacques Yakobo nta kibazo ntacyo bitwaye hanyuma wenda tugana ku musozo w'ikiganiro wenda tugenda tunibaza ibyo abantu bashaka kukwibazaho cyangwa se bashaka kwibaza kuri Muhire James wenda twasoza wabwira icyo witeze muri uriya mwaka hari umugani abantu bajya baca mu Kinyarwanda so ntabwo ari ugutukana ngo imbwa yarose nabi ibyo kijya guhiga ingwe ati na James wasanga rwose hari uko yarose nabi agatekereza ku bintu byose bishobora kugenda uko yabitekereje agatekereza kwiyomeza kwa Perezida nyamara wenda ahubutse utekereza gutyo uragira icyo umubwira utekereza gutyo agomba kumenya ko ari ibintu natekereje igihe kinini ntago mpubutse wenda we kuri we biramutunguye ariko kuri njye ntago bintunguye niyo mpamvu kuva kuri njye bitantunguye icyiza cyabaho nagishimira Imana ikibi cyambaho njye nk'umuntu wihaye Imana nacyo nagishimira Imana kandi nkizera ko kizarangira mfite kwizera ko ari ibyiza ari bibi mbasha gutsinda mbasha kubicamo kandi amahoro umuntu usanzwe ukuzi uri bubona ikiganiro nicyo wamubwira kuko ashaka kuba yari afite uko kubona cyangwa se kwa gutekereza akaza gutungurwa nuko Umuhire James atarazi yuko yagira iki gitekerezo ko yakigize nicyo wabwira uwo muntu usanzwe akuzi usanzwe afite ukundi kuntu muziranye ariko avuga ati ntabwo nari nzi ko mu bitekerezo yagira harimo kwiyamamariza kuba Perezida agomba kumenya ko bishoboka nicyo namubwira namubwira ko ni umuntu uzi gupanga umuntu uzi gutekereza ko ikintu ushobora n'abanza benshi cyane wenda abanzi mwiyobokamana cyane cyangwa no mu banditsi gutyo ariko namubwira ko njyewe mu kwizera kwanjye nk'uko nabikubwiye ubundi abenshi banzi ko kutavuga byinshi ni naho bari butungurirwe kutavuga byinshi kuvuga make ki Perezida utavuga avuga ati uyu muntu yabitekereza ate ari umuntu tuzi ko no mu manama yacu amagambo ari make cyangwa se mu bikorwa byacu ari bike amagambo ari makeya ariko njye imigabo n'imigambi yanjye cyangwa se umugambi wanjye wo kwiyamamariza umwanya w'umukuru w'igihugu narawupanze kandi numva ko uzangendekera neza kandi numva mu buryo haba mu buryo bwa politiki numva hari icyo hari umusanzu nzatanga muri politiki nk'uko no mwiyobokamana nawutanze cyangwa se nk'uko nzakomeza no kuwutanga iba mwiyobokamana natanze mu musanzu wanjye kandi nkaba nizeye ko nzakomeza no kuwutanga gukangurira abantu gukomeza kuyoboka umwami Yesu Kristo no mwiyobokamana nzabikomeza nako muri politiki nzabikomeza ndetse no kurushaho abanyamadini benshi bagendera kuri ibijyanye n'imirimo ya politiki bagendera kuri imirimo ya politiki harimo abarokore benshi bakubwira bati ibya politiki buriya ni ibya Kayizari hanyuma twe tuba mu by'Imana kandi by'Imana n'ibya Kayizari biratandukanye buri cyose kigomba kugira umwanya wacyo nta kubivanga bakibaza abaturiye mupasiteri se ko yabivanze njye nakushubije ijambo rimwe ntago ndi bugiye muri detaye nyinshi cyane uwumva we kuri we atabyemerewe ibyo ni uburenganzira bwe cyangwa se ni uko abyumva kwe njyewe ndabyemerewe niba wowe utemerewe kuba wajya muri politiki njyewe nemerewe kuyijyamo ubwo ni ukuvuga ngo gumana ibyawe wemerewe nanjye ngumana ibyanjye nemerewe
kandi ibitekerezo byanjye nago nguhatira kubyemera nta muntu uramutse uvuze ko uri umurokore barokore benshi bavuga ko bakorera Imana ko ari mu rugendo ari abasirikare ba Yesu n'ibindi nk'ibyo ngibyo mugihe wa Perezida uhaba ukorera abanyarwanda cyangwa abukorera Imana icyo washyira imbere ni iki ukora abanyarwanda ukorera Imana ukorera Imana no kuvuga ngo iba nkorera abanyarwanda mbafasha mu buryo bakeneye bandimo gukorera Imana ndetse mu buryo bwagutse burushijeho kuruta ubwo nakoraga iba nigishaga cyangwa se narigishije amadini cyangwa se amatorero wenda tuvuge nk'ijana nkabwiriza ubutumwa mu bantu benshi runaka batandukanye mu gihugu none byaba byagutse nabwiriza miliyoni na miliyoni n'abanyamahanga ku butumwa bwanjye bwaba bwagutse kurushaho reka nuko naba ntanze umusanzu urushijeho wa undi wambaye natangaga reka dusoze ikiganiro duha muhire James umwanya wo kugira ubutumwa muri rusange agemera abakurikiye ikiganiro wenda ari hakacyagishwa ushaka kongeraho cyangwa abantu bashaka kuba kwibazaho kuba kwibaza wenda ku ntumbero yawe n'ibindi mu magambo makeya ubutumwa busoza wagemera abakurikiye ikiganiro ubutumwa numva nababwira cyambere no kubashimira ko babashije gukurikirana ikiganiro kandi no kubifuriza imirimo myiza yo barimo yose mbasaba umugisha kugira ngo bakomerezaho ikindi ni ukubasaba ko banshyigikira ntabwo kwiyamamaza byoroshye birasaba inkunga zitandukanye ni ukuvuga ngo umuntu mu bushobozi bwe mu kwitekereza kwe wumva ubikunze abikuye ku mutima ashobora kunshyigikira akamuha umugisha mu cyo ashoboye rwose umuntu wumva yanshyigikira azanshyigikire amuha umugisha Imana izamuha umugisha buriya buri umupasiteri ntuze gusaba imigisha y'amasengesho imigisha ushaka niyo mu buhe buryo nabivuze bisaba ubushobozi butandukanye ubushobozi bw'amafaranga ubushobozi bw'ibikoresho kujya kwiyamamaza ntabwo ari byose mu turere 30 twose ariko reka tubikomozeho muhire James ahangaha turi gukorera ikiganiro twahuriye uteza umumotari mu mwaka wa 2017 cyangwa na mbere yaho none abanyarwanda benshi baratangajwe n'ukuntu Mpayimana Philippe wiyamamaje ku mwanya w'umukuru w'igihugu nawe yategaga moto kaka bata umuntu se azaje kwiyamamariza kuba perezida gute nawe urifuza ko wenda mu nkunga baguha abantu agenda wenda akamutwe kazagufasha muri kampeni umva byaba ari sawa ahubwo byaba ari sawa ubundi ntabwo ni ngombwa kumva ko ikintu udafite ngo bibe isangaragare ko byabaye ishyano niba ntafite amafaranga runaka akenewe cyangwa se menshi ntabwo ni ngombwa ngo njye hariya nibe cyangwa se mbeshye nirarire no njye ndi uwo ndi we uzabingayira azabingayire uzabishimira azabishimira ni uko nteye ni uko mbese nose ubu sinava hano wajya kuri komisiyo y'amatora nkagenda n'ibirenge kandi nkatanga kandidatire yanjye cyashoboka nabikora ibyo bita plan A na plan B iyo mpanze plan A ntikunde plan B nayikoresha nkagenda n'ibirenge kandi nkayitanga ubwo abanyamakuru mukandika cyangwa se n'ibiki mugaseka ariko njye igikorwa cyanjye nacyubahiriza reka tugushimire James ku mwanya wawe ndetse n'ibyo wadusangije reka nshimire kandi abakurikiye ikiganiro nabo baraduha ibitekerezo baraduha inyunganizi baratubwira n'uko babona amahirwe ya muhire yo kuba yagira wenda ayo mahirwe yo kuba yakwiyamamaza kuko kwiyamamaza gutsinda ni kimwe no kwiyamamaza biba ni ikintu kuko no kwiyamamaza bigira kondisiyo zisabwa kuko nabwo hari ukugushyigikira ku buryo bigendanye wenda n'uko baba babikubwiye reka tubitege amaso reka nshimire abadukurikiye nawe gushimire ibihe byiza murakoze murakoze hello fans of kids corner babyeyi mwamenye ko bitakira inzozi ko abana banyu bagenda mu ndege
Ubu Children's Arc Limited ku bufatanye na Rwanda ya twabateguriye urugendo shuri kuva ku kibuga mpuzamahanga cya Kanombe kwerekeza I Kamembe mu rwego rwo kumara abana matiko ndetse no kubungura ubumenyi uko ingendo z'indege zikorwa. Nyuma yo kuva Kamembe abana twese tuzirekeza I Nyamata kuri Summer Palace. Aho tuzidagadura mu mikino itandukanye harimo nko koga muri piscine, gusangira, tugakata keki maze tukarushaho kugira ubuzima bwiza. Mubyeyi, kwandikisha umwana ni ukwishyura amafaranga 250,000 by'amafaranga y'u Rwanda gusa. Ku bana batazashobora kujya I Kamembe bazakora urugendo shuri ku kibuga mpuzamahanga cya Kanombe aho bazasura indege bagasobanurirwa uko ikora ndetse n'uko iteye. Nyuma y'uko aba bana basura indege bazerekeza kuri Summer Palace mu rwego rwo gusangira ndetse no kwidagadura. Kwandikisha umwana muri urugendo shuri ni ukwishyura amafaranga 35,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Naho ku bana bifuza kuza kwidagadura na genzi babo kuri Summer Palace gusa bo bazishyura amafaranga 25,000 gusa. Uru rugendo shuri ruzakorwa mu byiciro bitandukanye ruzatangira tariki 3 z'ukwezi kwa 8 2022. Kwandikisha umwana muri ibi byiciro byose ni ukwishyura kuri MomoPay 43,02,06. Iki gikorwa cyateguwe na Children's Arc Limited giterwa inkunga na Rwanda ya Rwanda Airport Company ndetse na Summer Palace. Ku bindi bisobanuro mwabaza kuri 073-843-68-73. Children's Arc Limited. Free child, free violence. Wow!